Ifite ibibindi nimurirwanisha. Imana ifite marayika uyumanuka akanigagura abaswa bagakunkumuka. Ibanga n'ibiti ntwara he ni uko Imana itaraza kibategereje ngo mwihane, ariko nihagera turayoberwa aho munyuze. Abandi muzapfa nk'ibimonyo cyangwa imbeba zariye umuti. Imana nivuga muri iki gihugu, iki ngiki kiri kumara abantu ngo ni amategeko, kubera ko Abanyarwanda batanzwe ibitambo batabizi, nta ruhare babigira bisohora. Hano imbere hari umunsi ukomeye w'Imana mu byeze no mu biteze, kandi ngo nta hantu ubuhungiro buri. Ntabwo uzirukanka mu gihe muri Kongo, nta nubwo uzirukanka mu gihe i Burundi, nta nubwo uzirukanka mu gihe muri Tanzania cyangwa muri Uganda. Aho kurokoka nibo bene igihugu, abo bagiye kurokoka nibo bene imikorere, abo bagiye kurokoka.